tugushimira tugiye kaze wewe wakoze subscribe hano kuri Kinigi Radio and TV. Reka twizere ko umeze neza cyane. Uti rero bimeze bite, turagarutse mu makuru agezweho, amakuru y'imyidagaduro. Sinzi niba ari imyidagaduro, ncamake y'ukuntu ibintu biba bimeze, ibyo tugiye kuba tugarukaho. Titi Brown yatakambye, yasabye imbabazi nde Djihad uheruka gushyirwa mu majwi na Yago, yashyize aravuga cyangwa se yatoboye aravuga. Murinda habi cyangwa se M.Irene yigaramye iby'uko se watabarutse yakoze genocide yakorewe abatutsi, ni byinshi bigiye bitandukanye. Uwitwa Disikrema nawe yatakambye, abasha kuba yasaba imbabazi. Ese Yago bimeze bite? Ni inkundura ya Yago nabo yise abagizi ba nabi. Uburwayi bwa Sabe bwahuriyeho cyangwa se bwahuriranye no kuvugwaho na Yago, ese bimeze bite? Ribu yavuze ko Yago yari ari gukurikiranwaho, hanyuma bihurirana nuko yakomeje gutangaza amakuru nk'aya ngaya ndetse yanahunze. Nibyo tugiye kuba tugarukaho. Rero kora subscribe hasi aho ngaho, hanyuma tubive imuzi ni muzingo. Rero bimeze bite? Ni inkundura hagati ya Yago nabo yise abagizi ba nabi ikomeje gufata indi ntera. Ni amakuru dukesha Igihe. Ibi ngibi tubigarukaho mu gihe hamaze iyi nkundura cyangwa se intambara cyangwa se intambara y'amagambo hagati y'umuhanzi akaba n'umunyamakuru Nyarwaya Innocent wamenyekanye cyane nka Yago Pondati n'ibindi bigiye bitandukanye. Intambara iri hagati y'abari mu majwi harimo uwitwa Djihad uzwi nka uzaba kiri hospitalier, abo bita ba Diskrema n'abandi benshi bajye batandukanye, muri Murungi Sabe ndetse na Murinda Habi Irene n'abandi benshi bajye batandukanye. Abantu batandukanye bakomeje kwitandukanya n'ubutumwa buheruka gutangazwa n'umuhanzi akaba umunyamakuru Nyarwaya Innocent wamenyekanye nka Yago Pondati, bavuga ko ari ibinyoma, mu gihe hari abandi basabye imbabazi nyuma yuko atangaje byinshi bamukoreye bikamubabaza cyane. Byose byatangiye kuwa gatanu w'icyumweru gishize ku itariki 30/2024, nyuma yuko uyu musore ashyize hanze amashusho ya Djihad yambaye ubusa mu buriri arimo yikinisha. Ibi byakurikiwe n'amashusho ya Yago avuga ko ibintu bitandukanye cyangwa se ibintu byafashe indi ntera ku byamamare bitandukanye mu Rwanda byagiye bimuvugaho. Mubo yibasiye harimo abanyamakuru, abahanzi n'abandi benshi bari mu myidagaduro, avuga ko bagiye bamukorera ibintu bibi mu myaka ine ishize, aho atanatinye kuvuga ko ari ibyo yise iyica rubozo. Uyu musore avuga ko hari igihe cyageze akumva akava kuri YouTube mu mwaka urenga kubera ibintu nk'ibyo. Nyuma yo kugaruka nabwo ntahabwe agahenge, ariko ubu ngubu akaba yabaziye, ubu ngubu yabagarukiye yabaziye. Ati nari narabaretse ngo ndebe ko mwakwisubiraho, ariko siko byagenze, mugarukiraho. Uyu musore yasoje aya mashusho cyangwa se yasoje aya mashusho avuga ko urutonde rw'abantu batandukanye abasaba kumusaba imbabazi bubi na bwiza, kuko mu gihe batabikoze bizabagiraho ingaruka. Ati umujinya w'agahinda mwanteye uzabageraho, umujinya w'Imana uzabageraho. Namwe mu magambo uyu Yago Pondati yagiye agarukaho, nababwiye ko na makuru dukesha ikinyamakuru Igihe. Ku ikubitiro Disikrema yatakambye yatakambye asabye imbabazi. Umunyamakuru wa Isibo Radio Niyigaba Crema wamenyekanye cyane nka Disikrema
unafite umuyoboro wa YouTube yise DCTV Rwanda ni umwe muba mu bagarutsweho mu kiganiro Yago avugamo abantu batandukanye avuga ko yagiye atumira abantu batandukanye bakifashisha umuyoboro we ba bamuharabika yirengagije ko yamufashije ubwo yinjiraga mu kibuga DC Crema yasabye imbabazi Yago avuga ko nubwo yumva ntacyo bapfa niba yaramubabaje yamubabarira namagambo DC Crema yatangaje ati nta nkuru ndakora kuri Yago ntamubajije kereka yejo bundi ya Nigeria indi nkuru iheruka ni ya tycooni amusebya avuga ngo ntitwapfa amazuru ariko nahise ikiganiro ngisiba niba ari cyo twapfuye ngisabye imbabazi kuko nundi munyarwanda wese namusaba imbabazi icyo cyo ngisabye cyangwa se icyo cyo nsabye imbabazi nibyo ngibyo murinda habi yigaramye ibyuko se watabarutse yakoze genocide namagambo ari kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino aba banyamakuru bibasirana ibintu byabaye birebire ni byinshi bagiye bagarukaho na makuru dukesha igihe umunyamakuru Irene murinda habi cyangwa se M.Irene yamaganya makuru yavugaga ko se umubyara yafungiwe cyangwa se yafungiwe gukora genocide yakorewe abatutsi mu 1994 M.Irene yanyomoje aya makuru yifashishije imbuga nkoranyambaga avuga ko nubwo se yitabye imana nta cyaha yigeze akora akiriho mu butumwa bwe yanditse ati data kanki gakindi Gabriel ikindi ntafunzwe ntafunze ahubwo yaratashye kandi nta cyaha na kimwe akiriho yakoreye u Rwanda rero nibura mumureke aruhukire mu mahoro njyewe ndahari muzakore icyo mushaka murakoze kandi umugisha kuri mwe yanyomoje aya makuru nyuma yaho yari yibasiwe n'umunyamakuru akaba n'umuhanzi nyarwaya Inosa cyangwa se Yago Pondate wari wavuze ko se w'uyu musore afungiwe kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ni byinshi byagiye bigarukwaho ahamwa icyaha ahamwa n'icyaha igihano cye arakirangiza so nawe yitwa Murinda Habi gusa Murinda Habi nubwo ari mubashyizwe mu majwi na Yago bamugambaniye akamusaba ko ya musaba imbabazi undi yaryumyeho byinshi kuri iyi nkuru yabyumyeho kabisa ari cecekera Djihad uheruka gushyirwa mu majwi na Yago yavuze nawe yatoboye aravuga Djihad nawe yitandukanyije nibyo Yago aheruka kumutangazaho ko nawe se yakoze genocide anamushinja ubutinganyi mu butumwa bwa Djihad yagize ati nta nitandukanyije nibyo Yago aheruka gutangaza yavuze ko undi ndi mu gatsiko k'abashaka kumwica ariko sibyo nibihuha nta mubyeyi wanjye n'umwe wigeze akora genocide yakorewe abatutsi yanavuze ko Yago yamushinje kenshi ubutinganyi gusa agaragaza ko icyo yemera ari uko umuntu wese aba afite uburenganzira bwo gukoresha icyo ashaka umubiri we icyo gihe Yago yagize ati uwo mutinganyi ngo ni Djihad ntabwo se yakoze genocide ubu mugende mu mateka murebe so yarishe ni inkoramaraso wowe uzabakiriho Djihad so yahekuye igihugu ariko urumva ibi bidahagije tubizane tugende turebe papa wawe aho afungiye none muri kunkiraho ibyaha ngo nishe umuntu namakuru yagiye akusanywa n'ikinyamakuru igihe byinshi bagiye bagarukaho bano bagabo bombi cyangwa se bano basore bombi bibasirana ibintu byafashe indi ntera aha Yago yavugaga ko bamushinje kwica umusore wari inshuti ye
wapfuye mu minsi ishize. Iyo nkuru ngira ngo murayizi yaravuzwe cyane, ni ibintu byinshi byagiye bivugwa cyane bakurikirana imyidagaduro, murabizi cyane. Nje nakuzaniye icyegeranyo, nakuzaniye ibintu byinshi biri kugenda bivugwaho cyane n'aba banyamakuru, biri kugenda bisirikira hirya no hino, byinshi biri kugenda bigarukwaho. Reka nge kuba nabigutangariza, uburwayi bwa Sabe bwahuriye bwahuriranye no kuvugwaho na Yago. Umunyamakuru murungi Munyengabe Sabe watangije Isimbi TV numwe mubibasiwe na Yago, aho uyu muhanzi amushinja kuba yaragiye yishyura abantu batandukanye abasaba ko batagomba gukorana ikiganiro n'uyu musore Yago Pondate. Icyo gihe Yago yagize ati, uwitwa Mico the Best yabujijwe gukorera ibiganiro iwanje, ageze iwe amaze gutanga ikiganiro arampamagara ati, ariko Yago upfiki na Sabe? Ndamubwira nti, ni amakuru ni mukuru wanje nkunda nibyo akora. Aramubwira ati, witonde, yambwiye ko tudakwiriye kujya tumuteza umwana nkawe. Iki gihe cyangwa se igihe kigera, igihe kiragera atangira kwishyura, atangira kubishyura. Sabe yishyuraga biju akamubwira ngo ntuzigere ukorera ibiganiro kuri Yago TV show. Sabe aragenda aranyangiza. Na makuru cyangwa se nibyo Yago yagiye agarukaho, afite ururimi rubi, afite amagambo asesereza, hari benshi ntanazi yishyuye. Nyuma y'iminsi itatu Yago ashyize hanze amashusho avugamo aya magambo. Sabe yifashishije urukuta rwa Instagram rwa Isimbi TV yagaragaje ko yafashwe n'uburwayi, bityo agiye kumara igihe adakora ibiganiro. Ati, guhera kwa 29 Kanama nagize ikibazo cy'uburwayi, mbanza kwiyitaho nintora agatege nzagaruka mu kazi nk'ibisanzwe. Ibihari ababihuje nibyo uyu munyamakuru Yago yamutangajeho, bakavuga ko byaba ari agahu cyangwa se ari guhunga igitutu cy'abashyigikiye Yago. Nabwo nta gihamya bigaragaza. Ni n'urwandiko umuyobozi wa Isimbi TV yagiye agarukaho, ni byinshi bigiye bitandukanye. Titi Brown nawe yatakambye asaba imbabazi. Yago yakomeje avuga ko uyu mu mwaka ushize yagiye imageragere gusura abari bafungiwe yo barimo na Titi Brown. Iki cyo cyangwa se iki gihe uyu musore avuga ko yamuhaye ikiganiro cyanagize ingaruka nziza, kikaba mu byamufashije gufungurwa. Ati, nagiye imageragere nganiriza abantu batandukanye, icyo gihe nibwo nasanzeyo Ndimbati ufunze cyangwa se yari afunze. Singezeyo nahuye na Titi Brown dukorana cyangwa se dukora ikiganiro, twamaze kugikora ashyira ku ruhande ambwira ko ubuzima bumeze nabi, musigira amafaranga. Nageze n'i Kigali mwoherereza n'andi mafaranga. Avuga ko icyamubabaje ari uko nyuma Sabe yamwishyuye ubwo yasohokaga, akamubuza kuba yakorana na Yago ikiganiro n'umunsi n'umwe. Ati, arambwira ati, ninsohoka nta wundi muntu nzaganira nawe. Maze gusohoka uwitwa Murungi Sabe uwitwa Murungi Sabe we yahise amwishyura amafaranga. Nta hantu amubwira ati, nta hantu ugomba kugaragara by'umwihariko, ariko nko kuri shene iriho ibirango bya Yago. Nyuma y'ubu butumwa bwa Yago, Titi Brown yamusabye imbabazi, avuga ko ibyo yamukoreye bitari bikwiye, ariko avuga ko habayeho kutamenya. Ati, ndabizi nagiye ngushimira mu buryo butandukanye, ariko nagukoreye amakosa kuba ntaraguhaye ikiganiro ngisohoka
umbabarire pe namagambo uwitwa Titi Brown yatangaje amaze kubona ibyo byinshi bigiye bitandukanye byagiye bigarukwaho naba basore bombi cyangwa se nizi nkundura zombi byinshi byagiye bigarukwaho nyuma ya byose rero Ribu yavuze ko yago yari gukurikiranwa cyangwa se yahunze arimo akurikiranwa umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha Ribu Dr. Murangira Thierry kuri uyu wa gatatu Nzeri 2024 yatangaje ko Nyarwaya Innocent yago yahunze hari ibyaha bikomeye ari gukurikiranwaho birimo kubiba amacakubiri gusa avuga ko ukuboko k'ubushinjacyaha ntaho kutamusanga n'amagambo umuvugizi wa Ribu Dr. Murangira Thierry yatangaje ati ahunze yari gukurikiranwaho ibyaha kuko abonye ko atangiye kubazwa ku byaha biremereye nka biriya by'ivangura yahise agenda gusa ikigaragara nuko aho ari ubona ko yagumye gukora ibiganiro nabyo ubona biganisha ku byaha yago yavuze kenshi ko arwanywa n'agatsiko k'abantu barimo bagenzi be bahuje umwuga Dr. Murangira yasobanuye ko uyu munyamakuru nawe afite akandi gatsiko yise Big Energy nuko ibintu bimeze ibintu byafashe indi ntera hirya no hino abantu bari kwibaza bati SABIN ibiki noneho kabaye byafashe indi ntera byakomeye ibintu byakomeye sinzi rero ngo birerekira hehe namakuru dukesha igihe namakuru ni cyegeranyo twabashije kugukusanyiriza kura subscribe hasi aho ngaho hanyuma tuze tugenda tukugezaho utuntu n'utundi.